nanyu ubwanje mpaturiye nanye nabuza honje. Ni umuhanda ufashe ku karere ka Nyarugenge, Rulindo na Gakenke. Ufite ibirometero 68. Abaturage bahaturiye binubira iryo vumbi. Bahangayikishijwe nuko iryo vumbi ryabatera indwara. Nta mbese urebye ivumbi ritumire nabi. Hafi no kuzarwara rwose n'ibituntu. Ku mashuri h'abana bacu biga, noneho diregitera akadutonganya ngo umwanda ngo ugiye kwica abana. Kandi abana niko buri munsi uko bavuye kwiga niko tubamesera. Ni ukurara abanyeshuri bakorora natwe tugakorora. Mbese nkubwije ukuri ni inkorora gusa. Hari ukuntu njyewe ahantu nagiye muri iyi kaziye hose nsanga umubyeyi wabyaye afite urinji, hari abanyabuzima bati musiteri cyangwa biriya kuyita nuko borosa impinja n'iki byose, ariko hose ugasanga ari ku gitanda cy'ababyeyi n'abantu bakuru cy'uruhinja byose ivumbi ruruziye. Ahubwo njyewe nkavuga ngo imbere urwo ruhinja uwo muganga ni n'uzaruvura kandi yarokamye n'iri vumbi cyane cyane. Ari mu mara ari mu gifu hose ni ivumbi gusa. Ivumbi rituma umuntu yangirika mu bihaha, umuntu akagira uburwayi ukasanga ntari no guhumeka neza. Gripe nuko nguko ewa ni hataje. Uyu muhanda ugaragaramo ivumbi ryinshi cyane ku gice kigana muri rumwe mu nganda zikora ibinyobwa mu Rwanda. Abaturage basaba ko wakubakwa cyangwa mu gihe bitarakorwa ukabusukwamo amazi. Turasaba ko natwe badukorera umuhanda, turimo turanabinginga bikunze binashobotse badukorera umuhanda natwe tukabasha kubaho dufite umuhanda mwiza. Wenda batare bawukora ariko bajya bamenamo amazi kugira ngo umuntu ivumbire gabanyuke. Ariko se nta muntu ugikora agasuku rwose bimeze nabi. Bajyana nyine muri iri vumbi bakaza basa nk'udusimba. Mu Kigali batwoherezaga n'imodoka ikamenamo amazi, none yiherera i Kigali ntabwo iza kudutabara kwe bw'abanyenzobe. Igihe imvura itari yagwa batwohereje ya modoka imenamo amazi nibura tukara ko umucucu wabo hwana. Kuki hari i Kigali kandi Kigali muri kaburimbo inzobe twebwe tukarengana tuzira iki? Nayo kuko yari uruganda rukomeye hano muri inzobe kandi rigira ikimarira igihugu wenda bijyanye n'amafaranga, nayo yareba uko ibigenza bagakora uyu muhanda maze abaturage bakabasha kubaho neza. Niba batarashira muri proje uyu muhanda kuwushyiramo kaburimbo, ariko abadushyiramo latirite nzima idateza ivumbi cyangwa se igihe cy'imvura ngo izende icyondo. Nsabimana Vedaste, umuyobozi w'akarere ka Nyarugenge wungirije ushinzwe iterambere ry'ubukungu, avuga ko bavuganye n'abaturage ko baba bamenamo amazi mu gihe utarakorwa neza. Uriya muhanda uri under construction, batangiye kuwubaka. Bageze mu karere kacu basanga ntibashyizemo expropriation y'abaturage ku ruhande kugira ngo bawukore neza, bamenemo raterite. Buriya icyabikemura ni ukumenamo raterite bakanatsindagira. Basubira inyuma gushaka amafaranga badusaba ko tubafasha gukora expropriation, tukabohereza ibiciro kugira ngo babyishyure noneho bawurangize. Dukorana inama nabo rero n'abaturage ku wa kabiri w'icyumweru gishize, twari twemeranyije ko mu gihe batarawukora ngo urangire bamenemo raterite bubake za rigore nk'uko biteganywa ko mu gukora bagomba kuzajya bamenamo amazi kugira ngo ririya vumbi rigabanyike, barawukora neza bamenyenemo amaraterite nitumara kubohereza ibiciro. Ubuyobozi bw'akarere buvuga ko iki cyumweru kirangira abaturage bamaze kubarirwa bakanishyurwa ngo umuhanda ukorwe ku buryo burambye. Robert Bashimiki, Flash TV.